Ndagushimiye wowe tubana umunsi ku wundi. Nukora subscribe kuri iyi channel, ibiganiro byacu bitaba bizajya bikugeraho ku buryo bworoshye cyane. Hano ngaha twibanda cyane ku bimera n'uburyo bigaragaza urukundo rw'Imana. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe vitamine C n'umumaro wayo, turareba n'ibimera twayisangamo. Njye ndi Jean Luc Byiringiro nguhaye ikaze. Vitamine C ni imwe muri za vitamine za mbere umubiri w'umuntu ukenera kugira ngo ubashe gukora neza ndetse wirinde indwara zitandukanye, ikaba kandi ifite n'indi mimaro myinshi umuntu atagomba kubura kugira ngo abeho atekanye. Aha ngaha birashoboka ko nawe uhise wibaza uti ese ni iyihe mimaro vitamine C igira mu mubiri wanjye? Bitewe n'ubushobozi bwo kurema uturemangingo mfatizo twubatse umubiri, vitamine C ifite ifasha mu gukiza igikomere kitarakira, kikaba cyabasha guhita gikira byihuse, umubiri ugahita usubirana vuba. Vitamine C irinda ubushobozi kandi inabwifitemo ubwo bushobozi bwo kugabanya imyanda mu myanya y'ubuhumekero, akaba ari nayo mpamvu abashakashatsi basanze yabasha kurinda umubiri w'umuntu kurwara indwara ya asima, ibicurane ndetse n'inkorora. Izi zose ni indwara zifata imyanya y'ubuhumekero. Iyo ufite vitamine C mu mubiri wawe ihagije, ubasha kuzirwanya. Ikigo gisanzwe gikora ubushakashatsi ku bijyanye n'imirire giherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iki kigo cyasanze vitamine C ishobora kurinda indwara yo mu mutwe yitwa stroke ku kigero cya 42%. Ubu bushakashatsi kandi bwasanze umuntu ufata vitamine C ku kigero cyo hejuru aba afite amahirwe yo kutazarwara kanseri zirimo iy'ibihaha, umuhogo ndetse n'igifu. Iyi vitamine C nk'uko dukomeje kubibona, murabona ko muri kumva ko ari ingenzi cyane ku bantu batandukanye, yaba umwana, umukuru, umusaza n'umukecuru, twese turayikeneye kugira ngo umubiri wacu ubashe kugira imbaraga n'ubushobozi bwo kwirinda indwara zitandukanye zibasiye abantu muri iyi minsi ya nyuma. Abahanga mu by'ubuzima kandi bagaragaza ko vitamine C ifite ubushobozi bwo guhangana n'indwara zirimo umuvuduko w'amaraso ukabije, diyabete, amaso ndetse ngo inafasha abantu kugira uruhu rwiza. Ese iyi vitamine twayisanga mu bihe bimera cyangwa imbuto? Vitamine C nk'uko tubikesha urubuga rwitwa healthycycle.com na healthycell.com. Urubuga rwa healthycell.com ruvuga ko vitamine C ishobora gusangwa mu mbuto zirimo indimu, imyembe, imineke, pome ndetse n'amacunga. Vitamine C kandi ushobora kuyisanga no mu mboga zitandukanye, ariko bikaba byiza iyo izo mboga zitahiye neza, cyangwa bikaba akarusho iyo ziriwe ari salade, kuko aribwo intungamubiri zazo ziba zigifite ubuzima. Ndagushimiye wowe wabanaga nanjye, twari kumwe muri iki kiganiro.